Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikirana umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Driving College School TV, aho tuba tuje kubakosora ikizame kiba kimaze gukorwa kugira ngo murusheho kubona imyitozo yagije, kugira ngo nimugerwaho muzatsindire ku manota hejuru kandi bitabagoye. Murabizi ibibazo ibi bababaza ntabwo bahimba ibindi bibazo, ahubwo ni ibingibi n'ubundi bongera kubagarurira. Niyo mpamvu ushobora gukosora ikizame nk'iki wagerwaho ku munsi wawe ukabona mwa kino kizame hajemo ibibazo 8, hajemo ibibazo 9, ku buryo ukora rimwe ugahita utsinda. Nta rindi banga ryo gukora rimwe ugahita utsinda, ni uko warabonye imyitozo ihagije kwa bino bizame biba byakozwe. Rero ikintu usabwa ufata agapapuro, ugafata ikaramu, ukagenda wandikaho igisozo cyanya cyo. Murabizi ikibazo kimwe kiba gifite ibisubizo 4, rero ugahitamo igisozo cy'ukuri ukacyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Ibindi byo no kubisaba ukanda subscribe niba utari wayikanda, kugira ikizame gishya gikozwe, kugira ngo isomo rishya kizeho ryo kubafasha kumva neza bino bibazo biba byakozwe, kugira ngo ujye ubibonera ku gihe. Mbibutsa ko code ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 0789 935 16 tugufashe kubona code mu gahe gatoya. Iyo nimero ushobora kuyikoresha ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko, cyangwa ukosora ikizame nk'iki ukagira ikibazo ukabura umuntu ugusobanurira bitewe nuko abo muri kumwe wenda nta muntu urimo wagusobanurira. Rero uhita uduhamagara kuri iyo nimero tukagusobanurira. Serivisi yo kugusobanurira iba ari ubuntu. Ndakeka ko rero wamaze gufata agapapuro, ndakeka ko wamaze gufata ikaramu. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo imbere yawe iki cyapa kikubwiye iki? Uri kugenda mu muhanda mu nzira nyabagendwa, ubonye iki cyapa. Ese kino cyapa kikubwiye iki? Tegereze neza, usubizanye ubwitonzi, igisozo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uragira kuri 20. Icyapa gikoze ku shusho, gifite ishusho ni uruziga. Iyi ntabwo ari mpande 3, iyi ntabwo ari mpande 4. Ishusho ni uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango. Nta birango gifite, ahubwo gifite ubuso bw'ubururu bucishijemo imirongo 2 y'umutuku ikoze udukubo. Ese kino cyapa kikubwiye iki? A iravuga ngo umuvuduko ntarengwa wemewe. B ngo iherezo ry'ibyo wabuzwaga. C ngo guhagarara umwanya munini n'umwanya muto ntibyemewe. D ngo birabujwe kuhinjira. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Tegereze neza rero kino cyapa, usubizanye ubwitonzi, igisozo cy'ukuri cyandika ku gapapuro. Mbibutsa ko video y'ibyapa muri ya gahunda yo gushyiraho amasomo yo kugira bafashe gusobanukirwa bino bibazo biba byakozwe, nabakoreye video y'ibyapa, amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda ateguye neza, nyibashyira kuri YouTube channel. Ushobora gusubiraho ukayireba cyangwa ukareba muri comment ya mbere aba ari iyo video y'ibyapa byo ku mihanda, ukandeho urahita uyigeraho. Hasigaye umenye aho ibyapa bigiye bitandukaniye. Na kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa bubuza. Ese hano muri igisozo cy'ukuri ari ikihe? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisozo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisozo cyanya cyo nta kindi ni C, guhagarara umwanya muto cyangwa umunini ntibyemewe. Kino cyapa iyo ukibonye kiba kikubuza ko wahagarara aho hantu umwanya munini ndetse n'umwanya muto, biba bitemewe. Ndakeka ko wari wamaze guhitamo igisozo cy'ukuri ari cyo C. Ndakeka ko wari wamaze kucyandika ku gapapuro, ariko unarebye ubwoko bwacyo biri mu bwoko bw'ibyapa bubuza. Uri kumva ko kiri kukubuza kuba wahagarara ahantu umwanya munini ndetse n'umwanya muto. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Cyapa nacyo baduhaye ku kibazo cya kabiri. Uri kubona ukuntu kimeze, gifite ishusho ni mpande 3. Ntabwo ari uruziga, iyi ntabwo ari mpande 4, ishusho ni mpande 3. Umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera n'ibirango by'umukara bikoza akantu kameze nk'akaziga karimo utuntu tugiye twizengurukanaho. Ese kino cyapa gisobanura iki? Mbibutsa ko kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa buburira umuyobozi w'ikinyabiziga icyago gishobora kumutungura. Ese kino cyapa gisobanura iki? A iravuga ngo umuhanda uzenguruka. B ngo igice cy'umuhanda uzenguruka. C ngo aho banyura bazengurutse. D ngo ibisubizo byose nibyo. Hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Mbese kino cyapa gisobanura iki? Bibutsa ko
Niba utari wareba iriya video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda, ushobora kuyireba cyangwa ukanyandikira, cyangwa urebe muri comment ya mbere abari iyo link irakugeza ku iyo video aho amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda asobanuye neza. Harimo ibyapa bitegeka, ibiranga, ibiburira, ibibuza ndetse n'ibindi. Bibutsa ko code ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 0788 93516 tugufashe kubona code. Iyo nimero ushaka kwikoresha ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko bitewe n'imiterere y'akazi ukora, bitagukundira kuza mu shuri ngo twigane, cyangwa uramutse ukosoye ikizamini nk'icyo ukagira ikibazo, serivisi yo kugusobanura abari ubuntu. Ndakeka ko rero wamaze guhitamo isomo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cyanya cyo nta kindi ni se aho banyura bazengurutse. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo nibura ikinyabiziga gitekerezwa kugira uduhanagura kirahuri tungahe? Aravuga ngo 2, mbega ngo 3, seka ngo 1, deka ngo nta isomo cy'ukuri kirimo. Duhanagura kirahuri ni iki? Nka kwa kundi imvura ibiri kugwa mukabona tuntu tuba turi imbere turi kugenda duhanagura ikirahuri kw'amazi, kugira ngo umuyobozi w'ikinyabiziga akomeze arebe imbere bibe bitamuteza icyago. Turanditwa bita duhanagura kirahuri. Ese ikinyabiziga gitegetswe kuba cyagira tungahe? Aravuga ngo 2, mbega ngo 3, seka ngo 1, deka nta isomo cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko rero hano wamaze guhitamo isomo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano isomo cy'ukuri nta kindi ni se. Nibura ikinyabiziga gitegetswe kugira agahanagura kirahuri kamwe. Isomo cy'ukuri ni se. Bibutsa ko bino bibazo biragaruka. Niba dukosoye ikizamini nk'icyo ukabona hari ibibazo byakunaniye, ujye ubisubiramo, kuko bino bibazo biragaruka. Ntabwo bahimba ibibazo, n'ubundi nibajya kukikubaza bazakikubaza kimeze gutya. Niyo mpamvu rero ugomba kuba warabonye imyitozo ihagije kugira ngo nugerwaho ugiye gukora uzatsindire ku manota hejuru kandi bitakugoye. Ikibazo cya 4 kikabaza ngo amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimwa mu bihe bikurikira. Amatara maremare y'ikinyabiziga ntabwo yahora yaka, hari igihe kigera bakayazimya. Ni mu kihe gihe? Kandi ukayazimya uri kugenda mu nzira nyabagendwa. Ese ni mu bihe bihe? Iravuga ngo iyo umuhanda umurikiwe umuyobozi abasha kureba muri metero 20, mbega ngo iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ikindi cyangwa n'ibindi, sega ngo iyo ari mu nsisiro, ideka ngo ibisubizo byose ni ukuri. Ese hano urabona igisomo cy'ukuri ari A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hari abantu bambaza ngo mu nsisiro ni he? Murabona iyo bari kuvuga ngo hano ngo mu nsisiro baba bari kuvuga nka twa duhanda tuba duciye ahantu atari inzira nyabagendwa, hadaca ibinyabiziga byinshi, haca nk'ikinyabiziga 1, 2, bike, haca ibinyabiziga bike, twa duhanda two mu karitsiye, kambivuge gutyo. Dinone aho niyo bita aho baba bari kuvuga mu nsisiro. Hano urabona igisomo cy'ukuri ari ikihe? Ndakeka ko wamaze kugihitamo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hari isomo cy'ukuri nta kindi ni B, iyo ikinyabiziga kigiye kubisikana n'ibindi. Kubera iki? Kubera ko amatara maremare y'ikinyabiziga cyawe ashobora guhumisha undi muyobozi w'ikinyabiziga uri kugusanga, bikaba byamuteza impanuka, akaba yakugonga cyangwa akagonga ikindi kintu, kubera ko wacanye amatara maremare kandi ari kuza gusanga, uramuhumisha, utuma kureba atareba imbere ye neza, bimukoresha ibyago. Niyo mpamvu ugomba kuzimya amatara maremare y'ikinyabiziga cyawe uri mu nzira nyabagendwa iyo ugiye kubisikana n'ikindi kinyabiziga cyangwa n'ibindi binyabiziga. Ikibazo cya 5 kikabaza ngo utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda, ukingirijwe n'imodoka ihagaze, ni iki wakora? Utegereje gukata iburyo ku iherezo ry'umuhanda ariko ukingirijwe n'imodoka ihagaze, ese ni iki uba wakora? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, uhitemo isomo cy'ukuri ucyandike ku papuro kugira ngo tuze kureba amanota turagira kuri 20. Aravuga ngo guhagarara hanyuma ukagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza, mbega ngo kwihuta wegera imbere aho ushobora kureba ugafunga ikindi cyerekezo, sega ngo gutegereza abanyamaguru bakakumenyesha ko nta kibazo wakata, deka ngo guhindukiza imodoka vuba kugira ngo ushake indi nzira wakoresha. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A.
ugomba guhagarara hanyuma ukagendagenda gake gake witonze kugeza aho ureba neza, ukagenda ugenda gake kugira ngo hatagira icyago kigutungura, wabona uri kureba neza ukaba wabona gukomeza. Niyo mpamvu hano igisubizo cya nyacyo, igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ndakeka ko rero wamaze guhitamo A, ndakeka ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo mu gihe uri mu rugendo rurerure mu muhanda urombereje w'ibice byinshi, niki wakora mu gihe wumva utangiye kugira ibitotsi? Hari abantu bakora urugendo batwaye imodoka, bagakora urugendo rw'amasaha menshi, cyangwa asanga niko kazi bakora ko gutwara ikinyabiziga, ugasanga yiriwe mu kinyabiziga. Hari igihe gishobora kugira turi abantu ukagira ibitotsi. Ese uramutse ugize ibitotsi, ukumva ufite ibitotsi, ni icyo uba wakora kugira ngo urinde abandi bari gukoresha umuhanda ibyago, nawe ubyirinde? Aravuga ngo gucuranga umuziki cyane kugira udasinzira, mbega ngo kwihuta cyane kugira ngo usoze urugendo vuba, cyangwa ukiruka cyane kugira ngo niba ari ahantu wari uragenda amasaha 2 uhagenda isaha 1 ugereyo mu gihe gitoya ubone umwanya wo kuryama. Sega ngo kuva mu muhanda urombereje w'ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye, cyangwa ukaba waparika ikinyabiziga cyawe ukakivana mu muhanda ukagishyira iruhande ahantu hatekanye, ukamanza ukaruhuka. Ndeka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo bavuze ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, baba bashatse kuvuga ngo A ntabwo ariyo, B ntabwo ariyo, ndetse na C ntabwo ari igisubizo cy'ukuri. Ese ni icyo uba wakora? Uri umuyobozi w'ikinyabiziga ugize ibitotsi kandi utwaye ikinyabiziga cyawe, uba wakora iki? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano ikintu uba wakora ni kimwe, uba ugomba kuva mu muhanda urombereje w'ibice byinshi ugahagarara ahantu hatekanye ukaruhuka. Warangiza wakumva ibitotsi bishize, ushobora kunywa amazi cyangwa ukagira ute, ariko wavuye mu muhanda urombereje w'ibice byinshi. Warangiza wakumva ibitotsi bishize, ukongera ugasubira mu kinyabiziga cyawe ukongera ugatwara, ariko mu gihe uri kugenda uri gusinzira uba wakoresha abandi impanuka. Kandi bino byago byo mu muhanda haba harimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu twe turi kwiga amategeko y'umuhanda, turi kuyiga kugira ngo tuzabashe kurinda abakoresha umuhanda, natwe twirinda. 7 kavuga ngo icyapa kivuga iki? Icyapa cyitegereze neza, kiri mu shusho, gifite ishusho. Iyo bavuze ishusho ni gutyo uri kukibona. Ese uri kubona ni uruziga? Ese ni mpande 3? Ese ni mpande 4? Byibaze cyangwa wisubiza ahangaha uri gukosora kino kizami. Rero kino cyapa gifite ishusho, ndakeka ko bamaze kuyivuga, ni ishusho ya mpande 3, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. Ibirango bigizwe n'udukoni 2, kamwe iburyo karagororotse, akandi ibumoso karagororotse, kagera imbere kakagondamira kegera kano kari iburyo. Ese kino cyapa gisobanura iki? Aravuga ngo ifungana ry'umuhanda iburyo. Mbega ngo ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso, seka ngo akayira gato, ndeka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano kino cyapa gisobanura iki? Mbibutsa ko video y'ibyapa namaze kuyibakorera. Bino byapa mugende muyirebe, birabafasha. Murebe muri comment ya mbere araba ari iyo video ndaba nayibashyiriyeho, muyikandeho murebe aya moko 5 y'ibyapa byo ku mihanda kugira ngo mwere kujya mubyitiranya. Mujye mubona icyapa muhita mumenya ubusobanuro bwacyo. Rero kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa buburira. Ese gisobanura iki? Ndakeka ko amaze guhitamo igisubizo cy'ukuri, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Gisobanura ngo ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso. Urabona mwa kino cyapa umuhanda wageze imbere, watangiye ari munini ugeze imbere uba muto, ariko ikintu cyatumye uba muto ni ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira ibumoso. Ibumoso niho hatumye habaho ifungana ry'umuhanda. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kumunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira. Ubonye ko hari umuntu watangiye kukunyuraho cyangwa ushaka kukunyuraho, ese uba ugomba kubahiriza iki kugira ngo umurinde nawe wirinde ibyago? A iravuga ngo kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. B ngo kongera umuvuduko. C ikavuga ngo guhagarara. D ngo A na C nibyo bisubizo by'ukuri.
ese hano urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cyanya cyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, kwegera uruhande rw'iburyo bw'umuhanda. Ushobora kubona nka kino gisubizo, ariko icya mbere ni ukumenya ubusobanuro bwa kino kibazo kugira ngo kiramutse kigarutse mu kizamu uzakora uzabe uzi ubusobanuro bwacyo uhita ugikora. Ubonye uri umuyobozi, ubonye ko hari umuntu ushaka kukunyuraho, igisubizo ni A, uba ugomba kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. Impamvu uba ugomba kwegera uruhande rw'iburyo bw'umuhanda ni ukubera iki? Ni ukubera ko kunyuranaho bikorerwa ibumoso. Kubera ko rero bikorerwa ibumoso, niba ubonye umuntu atangiye kukunyuraho, ikintu uba ugomba gukora, uba ugomba kwegera ku ruhande rw'iburyo kugira ngo umuhe inzira ihagije, najya kukunyuraho ibumoso aba afite umwanya uhagije. Kino gisubizo, kino kibazo nkeka ko kiramutse kigarutse kitakunanira. Niyo mpamvu tuba turi gukosora bino bizamini byakozwe ariko tuniga. Uramutse ugizemo ikibazo rero uhita unyandikira cyangwa ukampamagara kuri 0789 935 16 26 nkagusobanurira. Serivisi yo kugusobanurira ikibazo cyose wagira mwa bino bizamini byakozwe aba ari ubuntu. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 9 kirakubaza ngo ugeze bwa mbere habereye impanuka yo mu muhanda harimo inkomere, wakora iki? Zino modoka itegeze neza, hano ino shusho imodoka zagonganye, uri kubona ko uko byagenda kose abari bari mu binyabiziga bakomeretse. None uhageze bwa mbere, se wakwitwara ute? Bibutsa ko muri bwa buryo bwo kugira ngo turusheho gusobanukirwa bino bizamini byakozwe, nabakoreye na video y'amashusho yose haba mu gazeti. Mujye mureba mu bintu mba napostinze, ndaza kuyipostinga kugira ngo muyirebe nayo izabafashe gusobanukirwa bino bibazo biba bimeze nk'amashusho. Ubonye utari kureba ayo mashusho neza, bafite n'amadokima uhita unyandikira nkayiguha ukagira urareba iyo shusho neza. Aravuga ngo ikintu uba ugomba gukora niba wageze bwa mbere, aravuga ngo gusohora inkomere mu kinyabiziga, beka ngo kubaha icyo kunywa, seka ngo kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi, deka ngo na iso cy'ukuri kirimo. Umuyobozi w'ikinyabiziga ugeze ahabereye impanuka ari we wa mbere uhageze, ese wakora iki? Ndakeka ko rero wamaze guhitamo iso cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ese hano iso cy'ukuri ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano iso cyanya cyo nta kindi ni C. Uba ugomba kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi, ukabimenyesha nk'ababishinzwe, abapolisi, ndetse no guhamagara ubutabazi nk'imbangukiragutabara kugira ngo abarimo bakomeretse bahabwe ubufasha bw'ibanze kugira ngo hatagira ababura ubuzima. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi. Ese bino byapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? Aravuga ngo ko hari icyago, beka ngo icyago kidasobanuye ukundi, seka ngo imiterere y'icyago gitunguranye, deka ngo na iso cy'ukuri kirimo. Rero bino byapa biburira ni bumwe mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda, aho birangwa no kuba bifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko w'umutuku, ubuso bwera ndetse n'ibirango by'umukara. None hano bari kukubaza ngo ese bino byapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi iki? Hano umugenzi bari kuvuga nta wundi, bari kuvuga wowe utwaye ikinyabiziga. Ese bibereyeho kukumenyesha iki mu muhanda? Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku papuro. Ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago. Mpamvu bagomba kubishyiraho, niba ari umuhanda wenda ugeze imbere ugafungana, cyangwa hari umuyaga w'intambike, cyangwa hari utubuye dutaruka, bakabikubwira kugira ngo nuhagera wirinde icyago. Ushobora kuba uri gutwara nk'ikinyabiziga cyawe utabonye icyo cyapa, ntumenye wenda ko hari utubuye dutaruka, waba uri gutwara ikinyabiziga akabuye kakaba karatarutse wenda kubera uri kugenda ku muvuduko wo hejuru, gakubise nko ku muntu cyangwa gakubise ku yindi modoka, kwa cya kirahuri cy'imbere bigatuma atareba neza, bikaba bimukoresheje impanuka. Niyo mpamvu bino byapa biburira baba bagomba kubishyiraho kugira bimenyeshe umuyobozi cyangwa umugenzi ko hari icyago. Ndakeka ko waramaze guhitamo A, ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 11 kirabaza ngo ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe abonye icyapa kiburira cya mpande 3 gitukura mu muhanda?
Iravuga ngo hagarara utegereze amabwiriza. Mbega ngo umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko ateganya icyago imbere ye, sega ngo kukireka akagumana umuvuduko ufite ugakomeza. Deka ngo hagarara kuri icyo cyapa cya mpande eshatu mbere yo gukomeza. Akenshi kino cyapa kiburira cya mpande eshatu bagishyira mu muhanda nk'iyo wari utwaye ikinyabiziga cyawe kikagira ikibazo. Urabizi imodoka niba yari iri kugenda mu muhanda mu nzira nyabagendwa ikagira ikibazo, imodoka ntabwo bayiteruramo, aba ari imodoka iremeye. Ubwo rero hari ukuntu baba bagomba kubigaragaza kugira ngo bashyireho icyo cyapa, muri kumva n'izina ryacyo kiraburira, kugira ngo abantu bari kukigana bamenye ko hari ikibazo mu muhanda, bibahe kuba bagenda mu muhanda ku buryo. Rero urareba mwa bino bisubizo bine baduhaye, urebemo igiso cya nyacyo ugihitemo cyandika ku gapapuro. Hano ndakeka ko bamaze kugihitamo, ndakeka ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cya nyacyo nta kindi ni B. Impamvu ntari mbahaye ubusobanuro bwimbitse kwari ukugira ngo ntabakopeza, ku buryo umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko ateganya ko icyago gishobora kumutungura imbere ye. Niyo mpamvu kino cyapa agomba kugishyiraho kugira ngo niba utwaye ikinyabiziga ukakibona ugabanye umuvuduko, noneho uteganye ko hari icyago gishobora kugutungura imbere yawe. Ndakeka ko rero wari wamaze guhitamo B, ndakeka ko wari wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 12 kirabaza ngo ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukora ahuye n'amatungo mu muhanda. Ni umunsi w'isoko, bari kujyana amatungo ku bwinshi mu isoko, none umuyobozi w'ikinyabiziga uhuye nayo ari mu muhanda ari menshi. Ese uba ugomba gukora iki? Aravuga ngo kuvuza ihoni kugira ngo zihunge. Mbega ngo umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko zigatambuka. Sega ngo kwatsa amatara maremare kugira ngo utambuke wihuta mu buryo bushoboka bwose. Ndeka ngo kuvuza ihoni ukanyuraho witonze. Ese ni iki uba ugomba gukora ubonye amatungo mu muhanda uri umuyobozi w'ikinyabiziga? Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cy'ukuri, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Iso cy'ukuri hano nta kindi ni B. Umuyobozi w'ikinyabiziga bagomba kugabanya umuvuduko zigatambuka, ntutanguranwe n'amatungo. Murabizi amatungo nta bwenge agira, uramutse uyigonze niweho byagiraho ingaruka zikomeye. Niyo mpamvu ugomba kugabanya umuvuduko ukareka zikamanza zigatambuka. Ndakeka ko waramaze guhitamo B, ndakeka ko waramaze kwandika igiso cya nyacyo ku gapapuro. Mbibusa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandikiye cyangwa uduhamagare kuri 0789931626 tugufashe kubona kode. Iyo tumaze kuyikubonera tuba tubonye ko ugiye gukora, uri kwitegura gukora, kandi tuba twabonye nimero yawe. Tujya tuguha ikintu cyose cyagufasha, tukajya tukiguha kuri WhatsApp mu gihe gitoya, nawe ukagenda ugakora ugatsinda. Intego yacu no kugira ngo mukore rimwe muhite mutsinda. Noneho ukeneye ko tukwigisha by'umwihariko, ufite akazi katakwemerera kugira ngo uze twigane mu shuri cyangwa se uri kure, nawe utwandikira kuri 0789351626 tukakwigisha mu gihe gitoya ku biciro byo hasi cyane, ukaza ugakora rimwe ugatsinda. Niyo mpamvu muba mugomba kutugana kugira ngo tubafashe mu ibyo byose tubabwiye. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo itara ndanganyuma rigomba gushyirwa ahakurikira. Iravuga ngo hegera inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Mbega ngo hegera inguni y'iburyo bw'ikinyabiziga. Sega ngo inyuma kandi y'impera y'ibumoso bw'ikinyabiziga. Ndeka ngo na iso cy'ukuri kirimo. Ese iri tara ndanganyuma riba rigomba gushyirwa ahagana he? Ndakeka ko rero wamaze guhitamo iso cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano itara ndanganyuma riba rigomba gushyirwa hehe? Ahegera inguni y'ibumoso y'ikinyabiziga. Ndakeka ko wamaze guhitamo A, ndakeka ko wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo nta tara na rimwe cyangwa utugarura muri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye, ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Iravuga ngo amatara kamenabihu
ubwo nari amatara maremare. Mbega ngo amatara yo gusubira inyuma, ubwo nari amatara y'inyuma ku kinyabiziga abasa umutuku. Mbega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbibutsa ko utugarura-rumuri cyangwa ibikoresho ngarura-rumuri, ubundi ibikoresho ngarura-rumuri akenshi byo ubwabyo ntabwo biba byaka, ariko urumuri rw'ikinyabiziga iyo rukubiseho bihita bisa nk'aho byatse bitewe n'ubutumwa bishaka kuguha. Habaho n'ibikoresho ngarura-rumuri by'irangi, bagashyira nk'irangi ahantu kugira ngo urumuri rw'ikinyabiziga rwawe nirukubitaho uzahita umenya ko wenda bashaka kukwereka inkombe mpimbano z'umuhanda cyangwa bitewe n'ibindi bashaka kukubwira. Ibyo nibyo bikoresho bavuga ngarura-rumuri. Ariko ku modoka ho biratandukanye. Hari isomo ndi kubategurira kwa hano matara ndetse no ku bipimo. Niba ukeneye ko nawe ubibonera ku gihe, kanda subscribe kugira ngo nawe ntihazagire ikintu kizajya kigucika mu bintu byose byagufasha kugira ngo ukore rimwe uhite utsinda. Rero hano igisozo cy'ukuri nta kindi, ndakeka ko wamaze kubyitamo. Hano igisozo cy'ukuri ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo ibinyabiziga bifite ubugari bufite ibipimo bikurikira bigomba kugira amatara ndangaburumbarare. A iravuga ngo metero 2 na santimetero 10, B ngo metero 2 na santimetero 50, C ngo metero 3, D ngo metero 2. Mbibutsa ko metero ni urugero rw'uburebure, hano rero na santimetero ni urugero rw'uburebure. Mbibutsa ko metero imwe ibingana na santimetero 100. Hano bavuze ngo metero 2 na santimetero 10, ni nkaho bakavuze ngo santimetero 210. Ni nkaho bakavuze ngo santimetero 250. Ubwo aho ni kuri B tugeze. Ni nkaho bakavuze ngo santimetero 300. Aho ni kuri C. Cyangwa bakavuga ngo santimetero 200. Rero hari igihe bashobora kuguha kino kibazo ariko bakaba bahinduye ingero. Niyo mpamvu ugomba kuba uzi guhindura ingero kugira ngo nugerwaho uzabe warabimbonye uhita umenya igisozo cya nyacyo bitakugoye. Hano ari igisozo cy'ukuri nta kindi, ndakeka ko wamaze kugihitamo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisozo cya nyacyo nta kindi ni A, metero 2 na santimetero 10. Mbibutsa ko bino bizame tuba turi gukosora, iyo bagiye kubaza ntabwo bahimba ibibazo kugira ukore rimwe nawe uhita utsinda, nuko warabonye imyitozo yagije kwa bino bizame biba byakoje. Nkomeje no gusimira abantu mwavuye gukora ariko mukagaruka kuri YouTube channel yacu mukabyandika muri comment mukadushimira. Hari n'abakoresha WhatsApp mukatukwandikira muri kudushimira. Mwebwe ikintu muzajya mukora, niba mufite inshuti zanyu nazo zishaka kwiga, mujye muziha link waze twigane. Murabizi gahunda yacu dukora rimwe ugahita ucyura provisoire. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo nta tara na rimwe cyangwa akagarura-rumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi y'ibipimo bikurikira kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. A iravuga ngo santimetero 30, B ngo santimetero 40, C ngo santimetero 50, D ngo metero 1 na santimetero 55. Ese hano urabona igisozo cyo kuri ari ikihe? Ese kiriya gice cyo hasi kiba kigomba kuba kiri ku bipimo bingana gute? Ndakeka ko wamaze guhitamo igisozo cya nyacyo, ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. N'igisozo cya nyacyo nta kindi ni B, santimetero 40 kuva ku butaka kugera ku iryo tara cyangwa kugarura-rumuri. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 17 kirabaza ngo imirongo yera iteganye n'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri mu burebure bwawo ugaragaza. A iravuga ngo ahanyurwa n'amagare na volomoteri, B ngo ahanyurwa n'ingorofani n'ibinyamitende, C ngo ahanyurwa n'abanyamaguru, D ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano urabona igisozo cy'ukuri ari ikihe? Ndatekereza ko wamaze guhitamo igisozo cy'ukuri, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisozo cy'ukuri ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano igisozo cy'ukuri nta kindi ni C, ahanyurwa n'abanyamaguru. Iyo bavuze ngo gutegana, hari abantu wenda abantu bakuru muri guhita mubyumva, ariko hari abatoya batari guhita babyumva. Iyo bavuze ngo ibintu birateganye, murebe nko ku nyuguti ya H. Kuri ibi imeze ni mirongo 2 irateganye hagatambikamo akandi karongo. Rero iriya mirongo igabanya umuhanda mo kabiri ibiteganye n'iriya mirongo yera
urabona ko hari abanyamaguru baca iriya mirongo ibiteganye nura ugabanyamo umuhanda mo kabiri. Hariya rero haba haragenewe kunyurwa n'abanyamaguru. Ndakeka ko waramaze guhitamo se, ndakeka ko waramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 18 kikabaza ngo iyo harimo indi myanya birabujije gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka ikurikira. Hariho ngo imyaka 10, beka ngo imyaka 12, seka ngo imyaka 7, deka ngo nayiso cy'ukuri kirimo. Murabizi hari imyaka igerwa umwana yagira agakubagana cyane ku buryo utamwicaza imbere, ku buryo umwicaza imbere ashobora kuguteza ibyago. Rero biba bibujijwe kukwicaza abo bana ku ntebe y'imbere batari buzuza imyaka runaka mwa ino myaka baduhaye. Ese iyo myaka ni iyihe? Ese ni A igiso cy'ukuri, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano rero igiso cy'ukuri nta kindi ni B, imyaka 12. Mwana udafite imyaka 12 iyo harimo indi myanya mu kinyabiziga biba bibujijwe kumwicaza ku ntebe y'imbere, kugira ngo ubutareba hirya gatoya cyangwa uratwaye ukabusanga gukubaganya, ugasanga guteje ibyago ariko uri biteza n'abandi bari gukoresha umuhanda, kandi bino byago harimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu muba mugomba kwitwararika. Niba hari umwana ntumwimushyire ku ntebe y'imbere. Ikibazo cya 19 kirabaza ngo iyo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa bitewe nuko ibihe bimeze nk'igihe cy'ibihu cyangwa cy'imvura bitagishoboka kubona neza muri metero 200, udutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekeranye cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri bari ku murongo bayowe n'umwarimu, iyo bagenda mu muhanda ku isonga hakaba hari abantu barenze umwe bagomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Murabizi hari igihe kigera ugasanga hari gahunda yabaye y'ikigo cyangwa ni leta yayiteguye, ugasanga wenda nk'abanyeshuri bavuye mu kigo kimwe bagiye mu kindi kigo bagahurira hamwe, cyangwa hari n'ikindi kintu cyabaye biba ngombwa ko abantu bagenda mu muhanda ari benshi. Hari ukuntu baba bagomba kugaragazwa niba ari igihe cy'ibihu cyangwa cy'imvura umuyobozi w'ikinyabiziga kugira ngo naza ari kubasanga ababone. None bagaragazwa gute? Aravuga ngo imbere ni itara ry'umuhondo ritwariwe ibumoso, mbega ngo inyuma ni itara ry'umutuku ritwariwe ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, deka ngo nayiso cy'ukuri kirimo. Muzarebe neza bino bibazo, nzabibakoreraho akavideo kabyo. Mwebwe icyo musabwa no gukanda subscribe. Hari ibibazo bimeze gutya bigira nko muri 5 mu gazeti, ku buryo abantu benshi bakunda kubyitiranya, ugasanga bamwe bavuze ngo ni C, ngo ni D, ngo ni A, ugasanga nyine ntabwo muri gutamo bimenya neza. Hano ureba neza ukareba ese bari kumbaza iki. Hano rero igiso cy'ukuri nta kindi, ndakeka ko bamaze kugitamo, ndakeka ko bamaze kucyandika ku papuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni B. Inyuma ni itara ry'umutuku ritwariwe ibumoso n'umuntu uri ku murongo w'inyuma hafi y'umurongo ugabanya umuhanda mo kabiri. Hari abantu benshi bakunda gusubiza ngo ni A. Hari ikindi kibazo neza kimeze nka kino, igiso cyanya cyo abari A, aho baravuga ngo imbere ni itara ryera, baravuga ngo imbere ni itara ryera ritwariwe ibumoso n'umuri ku murongo w'inyuma w'imbere hafi y'umurongo ugabanya mu muhanda mo kabiri. Ibibazo abantu benshi bakunda kubyitiranya, ariko hano igiso cy'ukuri ni B. Ubwo ibyo bibazo ndaza kubibateguramo akavideo kashyire kuri YouTube channel kugira ngo bitazajya bibayobera. Murabizi intego yacu no kugira ngo ibintu byose mube muzi ubusobanuro bwabyo nimugerwaho muzatsinde ku nota hejuru kandi bitabagoye. Ikibazo cya 20 ni nacyo cyanyuma kirabaza ngo ese imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho ahagana he? Na hano hakurikira. Aravuga ngo mu nsisiro cyangwa handi hose, beka ngo hegera inyamaswa zikurura, seka ngo hafi y'amatungo, deka ngo nayisubizo cy'ukuri kirimo. Ese hano abona igiso cy'ukuri ari ikihe? Rero ndakeka ko amaze guhitamo iso cyanya cyo, ndakeka ko amaze kucyandika ku papuro. Ese ni A, ese ni B, ese ni C cyangwa se ni D? Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, mu nsisiro cyangwa handi hose. Neza kino kibazo hari igihe bakibajije bakavuga ngo mu nsisiro, bakavuga ngo A mu nsisiro, B bagashyiraho biriya, C bagashyiraho biriya, na D bagashyiraho biriya. Ho uhita uvuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Iyo uvuze mu nsisiro gusa uhita uvuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo, ariko washyiramo mu nsisiro cyangwa handi hose ugahita uhitamo icyo cyanditseho mu nsisiro cyangwa n'ahandi hose. Hano rero ugomba kuba warabonye bino bibazo ukamenya ahantu bitandukaniye kugira ngo nugerwaho uzatsinde ku nota hejuru kandi bitabagoye. Ndakeka ko kino kizame dukosoye ari ikintu kigufashije, hari ikibazo wagize cyangwa
ukakenera ko tukwigisha by'umwihariko cyangwa ushaka kode, uhita utwandikira kuri 0789351626. Abantu bari hafi gukora muri gukora mwa kino cyumweru, bonne chance muzabitsindire ku manota hejuru. Ndabakunda cyane, Imana ibahe.